None se chéri, ko indobo yanjye tuyijyanye? Indobo si indobo, ni iki? Na n'ubundi ruriya rudobo rwari rwarashaje. N'imishito yanjye koko? Imishito wenda kukubwira tujya kuguhindura ubuzima, wowe ukavuga ngo iki? Ngewe n'indobo nushaka n'indobo 100 nzazikugurira. Uravugisha ukuri? Ikibazo cy'amafaranga hari ikibazo cy'amafaranga ufite? Ahubwo se byaba byiza tujyanye mu rugo nkakura ko mu rugo hameze? Nta kibazo, tugeze. Tugasura abo mu rugo, tukakwakira nk'umuntu nkunda, kuko buriya ntabwo siporo ukunda. Buriya niyo mpamvu ati ntuzongere gucuruza biriya bintu, birahasibya. Nanjye ngikunda kuba. Mu rugo nyine. Ubwo turasanga rero bro wanjye nde? Ariko bro, iyo uteye ndagutungura wumva umeze Bitese. Nari nkuzaniye wa musheri wanjye nyine, wa umwe mba nkubwira dukunda. Mwakomeza narebe, mwakomeza. Nikaye mukobwa, urimo uragira utaho ngaho mu myaka yanjye? Noneho wahageze gute? Nta kintu ndimo ndakora hano yewe muhugu. Nyine aha ngaho uhageze gute ubu? Ugenda winyegera, avuga ko Umva. ushaka kwiruka. Hagarara aho ngaho. Kuva aho. Hagarara aho ngaho, hagarara aho. Winyegera aho kugenda. Oya, hagarara aho ngaho, urimo Ugenda uragenda ugenda. winyegera, winyegera. Uzi ko menye muri bandi batuye imyaka yanjye y'ubumara uko imyaka yanjye yabaye. Winyegera, winyegera, avuga ko Nyine ushaka mbanza kwiruka. umbwire, njye banza umbwire n'icyo ufite mu ndobo ni iki? Ntacyo. None ugeze aha ngaho ujya hehe? Ushaka gufata ku ngufu, ugenda winyegera. None se hano, oya, uretse kugenda, hano hari inzira, hano hari inzu uri kujyamo? Winyegera, ushaka gufata ku ngufu. Hano hari inzu uri kujyamo? Ubu ugeze hano gute? Ugeze hano gute? Bwira. Ushaka gufata ku ngufu. Ujya hagarara, ariko wiga ujya kugenda, hagarara, ndashaka Winyegera. guhagarara. Kuma kure yanjye. Ndashaka guhagarara. Kuma kure yanjye, winyegera. Njyewe nakubwiye ngo hagarara aho ugeze, sinshaka gukomeza kugenda. Ariko wa muhungu, igihe wamereye Nyine njyewe nawe hagarara ngaho, ugeze hano gute? Amafuti nk'amwe ubundi. Ngo umugabo w'iki? Uduhungu tw'amafuti nk'amwe, imbwa gusa. Uri kunshaka hirya. Unyita imushingiye kuki? Uri imbwa, ushaka kumfata ku ngufu. Nyine ubu Uri ushingiye imbwa, kuki? ushaka kumfata ku ngufu. Njyewe ndakubaza icyakuze mu isambu yanjye. Winyegera, ushaka kumfata ku ngufu, wa mbwa we. Sega. Winyegera. Hanyumvira kweli. Winyegera, ushaka kumfata ku Hanyumvira ngufu. ukuntu umukobwa hano usuzugura. Winyegera, aho Wenda ugenda. ndagusanga mu bintu byanjye mu isambu yanjye Ushaka ukanyita imbwa. kumfata ku ngufu, uduhungu tw'amafuti two muri iyi minsi niko mwabaye. Uranyumvira reka umukobwa ushimye. Uvuga ko ushaka kumfata ku ngufu ahubwo. Urambabaje cyane. Ubundi ukadashinga gusa. Urambabaje, umukobwa ushimye, njye ndagusanga iwanjye mu bikorwa byanjye. Ushaka kumfata ku ngufu, genda winyegera, wagahunguwe kadashinga. Nagushinga, mva imbere. Urambabaje cyane. Mva imbere, winyegera. Ibyo uriho ntabwo ubyumva cyangwa? Ntabwo mbyumva si bike. Njyewe ndashaka uhagarare, menye ikintu cyari kikuzanyemo hano. Ariko igitutsi nkawe, urimo urambaza icyo ubundi? Uri kumbaza icyo wakigoryi? Ntabwo gashira isoni. Ntabwo ari ugushira isoni, ntabwo ari ugushira isoni. Uri Njyewe ndashaka ikigoryi. uhagarare ahantu ugeze. Uri Sinzakongera igicucu. kuharenga. Wagicucuwe, mva imbere, mva imbere. Njyewe Genda. njyewe ndashaka umbwire ikintu cyakuzanyemo hano. Genda, mva Urambwira imbere. ikintu cyakuzanye cyangwa ushaka no kunkubitira iwanjye Mva se? imbere, genda. Ariko hanyira wakwa kuba muri iki gihe uzi ko Ahubwo basaze. muri ino minsi we. Umva, mvira mu isambu, mvira mu isambu. Unigendera, ariko Nkuba mugenda. uzamurikire. N'undi munsi sinzongera kukubona mu isambu yanjye. Reba kano gakobwa ra, uretse kugenda. Iki se kandi ubaye? Iyo umuntu yizaniye umusheri mwiza abantu murakura. Muteye mukobwa. Uyu hari aho muzi se? Ubu se aka kanya uribagiwe? Aka kanya uribagiwe? Kandi nawe kubwiye wowe kwivanga kwawe umuntu Umva we peti, we bucecetse, bucecetse. Uyu nguyu arabizi nawe aho twahurira arahazi. Akanya uribagiwe? Wamukoze iki sheri? Oya. None Nsubiza. Umva, buretse, aha ni iwanjye. Nimba ari wowe se, ni uko umuntu nyine akizana umusheri ugashaka. Kuza uzana ibintu Uyu niwe wambwiraga ugiye kuzana kunyereka. Ni uyu nguyu nakubwira. Ni uyu? Ni uyu nguyu. Ni uyu nguyu mbona cyangwa afite ubwenge Chéri, bubi? umuntu muraziranye, garafurere muraziranye. Musanze mu isambu yanjye, mu myaka yanjye, murayangiza. Uratangiye umbwira n'uranuka konga kingeje gusa. Chéri, hari uwo muziranye uyu nguyu? Akundi ngo afite ubwenge ubu ngubu. None se we hari aho muzi? Ubundi iwanyu ni ubundi waratojwe cyangwa? Komera nifashe. Ikindi ashaka kumubwira, iwanyu baguha uburere, ugiye uburere cyangwa nta burere ugira? None se byagenze gute Gusa muri uburere make? bwawe buri hehe? Buri hehe? Umuntu nkawe ko nta inguzanyo ngo z'abakobwa kobwa kisi. None se hari icyagukoshereza? Ngewe ibintu muri kuvuga hagati yanyu njye sindi kumenya Nyindeba ibyayo. nta inguzanyo umukobwa. Sindi bumenye ibyayo. Njije iri hano. Ni ukuvuga se si mwiza, ni wamwishimiye, mwarashwanye, uri kuja. Ubu birambabaje cyane kubona aka gakobwa kameze gutya. Aka gakobwa ngewe nagasanze hariya muri ya sambu yo hakurya ku mubuga, kikarimo kanyangiriza imyaka. Urabona hatema ibigori, hatema ibishyimbo. Yari arimo ayirandura se, yari arimo abigenza? Aka gakobwa nasanze sindi byo karimo kakavurugutamo. Njye ndakabaza ngo uramara iki mu myaka yanjye kuri murayangiza? Kubona wagira ngo abantu banyuzemo birukanka barayivuyanga. Niba ariko menye nako kayivuyanga, ubundi hari abamaragamo iki? Chéri, wabiguze? Wangisheho gisheho amakobwa, ikigoryi gusa. Iyi njiji nk'iyi ngiyi tunyuze mbwire ngo ingiyi ngo ndimbwe nshaka kuyifata ku ngufu. Chéri, hari ibyo yamubwiye? Mayibobo iyi ngiyi, toka bwira mvire wanjye ubundi muri aka ntabwo wabaye gihagaze iwanjye. Toka, toka bwira vuba. Toka. Ariko ntabwo amutwara Ujya gake. toka, nambona toka nahanga numushaka mwese mujyana iwanjye. Mbega aka ni agasuzuguro, aka ni agasuzuguro pe! Urandebera petit frère w'ejo mu gitondo, umwana w'ejo mu gitondo atangira ansuzugura. Ubukobwa nka buriya buba bwansuzuguriye iwanjye mu byanjye. Ariko urabizi nawe nangarukira ahanjye, agende. Niba kari agasuzuguro ko ashaka kunzanaho, agenda bari abakobwa b'abanyagasuzuguro, ibicucu by'abakobwa gusa bitagira ubwenge. Buriya yananiwe kureba umukobwa muzima. Nkunzanira njaba umukobwa nk'iriya koko itunywe ikansuzugura njyewe. Se biransuzugura ifite iki? Mfite inzu, mfite imodoka, mfite igipangu kimeze gutya, muginga nk'uriya akansuzugura. Ibihigo, ibihigo.